Ndagusuhuje wowe ukunda kudukurikira aha, nkwibutse ko ari ku isoko ry'ibibanza n'amazu. Iyi ikaba ari channel ikorera mu murenge wa Bumbogo, ikunda kwibanda mu murenge wa Bumbogo kuruta indi mirenge. Jya ubanza urebe ko wakanze subscribe kugira ngo video yose tuzajya tunyuzaho uzajye uyibona mu ba mbere. Aha rero tugiye kukuzanira imari. Ngira ngo urabona iriya ni isantere, bishatse kuvuga iki rero? Bishatse kuvuga ko iyo nzu iri hafi n'isantere, murabona ko aka kayira turi kugenda tunyuramo, turi kwerekeza kuri iyo nzu ya akisesinga umuhanda, iri mu kibanza cya 650, urumva ko hafite parcelle ngari, hahagaze miliyoni 12, harimo amazu akoze, ni ariya mazu uri kureba imbere, reka tuze tuyigereho tuyikwereke, ni ahantu heza kandi hagari, kuri miliyoni 12 ushobora kuza ukahabika, ukazishimira kuhatura. Tukwibutsa ko kandi hafi yaho hari indi parcelle ngari irimo inzu, nayo turi buze kugeraho tukayikwereka, parcelle izagera mu 1000 kirenga, hakaba hahagaze miliyoni 8.5. Amazu arimo ngaya rero, ngira ngo muri kubibona, iriya yo ku ruhande ntabwo irimo, ahubwo imbibi zayo zigarukira aha fondasiyo yagarukiye kumanuka, ugakata munsi hano aho n'iyi nanone fondasiyo yagarukiye, parcelle yayo igaruka hirya. Reka tuze tuyigende muyirebe. Tubibutsa ko aha hantu hakunda guca imari zitandukanye za makeya, ziba ziri no muri miliyoni 2, ku buryo miliyoni 2 ushobora kuhabona inzu, bitewe n'ikibazo umuntu aba afite, ushobora kubona inzu iri muri parcelle ngari kandi idahenze. Ngira ngo muri kubona parcelle yayo turi kuyigendamo, ni iyi ngiyi kugeza hirya, tukazamuka tukaza guhuza n'umuhanda. Ni ahantu hanini ubona ko nyine hisanzuye. Aha hantu dukunda kuhagira imari zigiye zitandukanye nyinshi, mbese iyo uhageze ukabasha kutugeraho turaguha ukitoranyiriza, turakwereka ukitoranyiriza. Dore ngiyo iriya nzu yagisesinga uyu muhanda, noneho hahandi navugaga ni aha ngaha imbere muri kureba, ni heza, ni ahantu heza kandi hadahenze, reka tubashimire.